uyu munsi akazi kakuzwe neza nkuko nabikubwiraga Yego. niyo mpamvu ahubwo abaturage bo muri Sake bahoze batangira MONUSCO iri guhunga bakayitangira bati musubire ku rugamba bayitera amabuye bayigira mutwarwaniye ahitwa Kanyamahoro ndetse abasore babihagararamo neza cyane ku buryo babatse ibirindiro bitatu ariko no mu kirunga hejuru twabatsinsuye tubakurayo ubu bari mu kibaya hasi ubu umwanzi yarari mu Nyanzare ariko yahunze abantu izasarambwe zayikandagiyemo ziri kugarura umutekano turwana kinyamwuga turwana twubahiriza amategeko mpuzamahanga agenga urugamba. Turabasuhuje tubifurije kugubwa neza mwe mwese mudahwema kubana n'umuco wacu TV mu makuru atandukanye tubagezaho by'umwihariko tugarutse mu makuru yo mu ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho M23 irimo irwanira uburenganzira bwayo nk'abanyekongo bari kurwanira ubutaka bwabo kubaho kwabo no kubohora iwabo bavukijwe kandi ari iwabo ari kuri gakondo yabo. Twongeye tugira amahirwe yo kuba turi kumwe n'umuvugizi we M23 mu bya politike Barinda Oscar. Barinda mwiriwe. Mwiriwe neza Umucyo TV. Yego yego, mumeze mute? Urugamba rugeze hehe? Urugamba rurakaze. Yego. Uyu munsi wa none mu rukerera sakumwe n'igice. Ingabo za leta n'abambari bazo. Yego. Nkuko mubazi harimo FDLR, harimo ingabo z'u Burundi, harimo ingabo za SADC zigizwe n'ibihugu bitatu, harimo abacancuro ndetse uyu munsi hakaba hiyongereyeho na MONUSCO arizo ngabo z'umuryango w'abibumbye. Bose badutera mu bice bya Sake, yego, kwa Kimoka, Imarehe, kwa Madimba, Makahwa, bita ku Makahwa, Imitumbaro, Gihira ya mbere, ya kabiri, Kiroche no mu dusozi tuzikingirije. Yego. Ubwo rero baduteye batera ndetse n'ikibumba mu masaha ya saa kumi n'ebyiri batera n'ikibumba. Yego. Mutwarwaniye ahitwa Kanyamahoro ndetse abasore babihagararamo neza cyane ku buryo babatse ibirindiro bitatu agasozi ka Kanyamahoro izasarambwe zikaba zakigaruriye ibirindiro bitatu ni biri ku gasozi ka Kanyamahoro nabyo yego byari ku gasozi ka Kanyamahoro ariko no mu kirunga hejuru twabatsinsuye tubakurayo ubu bari mu kibaya hasi ahantu hatambarare nyine ubungubu niho twabashyize. Ni ukuvuga ko mwabakuye hari imisozi hose no mu birunga hejuru ariho muri parike mubamanura hasi mu kibaya. Ubu barimo baragerageza kurwanira mu muhanda ariko nabyo nyine urumva byo biraza kutworohera akazi karaza gukorwa neza cyane uyu munsi. Murakoze cyane ku makuru cyangwa se update uduhaye y'intambara uburyo bimeze n'uko muhagaze ndetse no kuba mutubwiye ko rimwe ubu ngubu muyoboye intambara kuko rimwe muri gutsinda ujya uyoboye urugamba n'uri gutsinda ariko reka tugaruke ku byo warukomojeho waruvuze ko MONUSCO yinjiye ku mugaragaro mu rugamba nibyo koko n'amafoto arabigaragaza ndetse n'amavideo muri operation bari bise ko ari ya Springbok bari gufatanya na FARDC ariko nk'uko bigaragara mu mafoto bari kumwe n'aba FDLR bari kumwe n'aba Wazalendo abo bose ni imitwe y'iterabwoba ifite umuziro kuba yakorana na MONUSCO ishinzwe kugarura amahoro no kurinda amahoro murabifata gute muri buhangane nabo gute mu by'ukuri nk'uko nabikubwiye twahanganye nabo ariko izo ngabo z'umuryango w'abibumbye Roni zimaze imyaka 25 muri Congo yego zihora zitera urujijo ku buryo utamenya neza icyazizanye muri Congo yego muri iyo myaka yose ntabwo zigeze zigarura amahoro ntabwo zigeze zirinda abaturage nk'uko byanditswe muri manda yayo na misiyo yazo icyazizanye mbese yuko buri munsi ubu uwitwa umututsi w'umukongomani aricwa yego bakamuca umutwe
bakamwotsa bakanamurya Yego. ibyo muhora mubibona buri munsi kandi mboneswa ibihari aho hafi ikarebera rero kuva mu ntangiriro z'icyumweru gishize kuva mbese wa munyamabanga mukuru wungirije wa Loni Yego. Umufaransa witwa Jean-Pierre Delacroix kuva yava hariya kuri Goma yakoresheje inama ahuza ririya huriro ryose rifasha leta Yego. bakoresheje inama baca umugambi mubisha wo kugira ngo baduhanagure noneho ku butaka bwa Congo ubwo rero bigaragara ko MONUSCO mu by'ukuri iyi myaka yose wagira ngo nicyo yari itegereje nicyo yari igamije yuko ubungubu bigeze mu marembera na leta ya Congo yarayirukanye yewe yarayisezereye ariko yavuze ati reka ku munota wa nyuma kora igikorwa nari ngambiriye kuva kera ubu rero yifatanyije na bariya bakise ba nabi na biriya bivume ko yavugaga yuko biriya bivume bihunga mu Rwanda bikambuka umupaka wa Congo byaje byitwaje intwaro ntabwo leta ya Congo icyo gihe ya Mobutu yigeze ibaka intwaro ariko bambuka umupaka bakagera muri Congo babonye abatutsi b'abakongomani bakubita agatuki ku kandi ati se ba bantu twashize turangije iriya bazutse nibo bageze aha ngaha rero kuva icyo gihe bari bafite uwo mugambi none babonye abandi bafatanya bikorwa kugira ngo bashobore kugera kuri uwo mugambi wabo kugira ngo bashobore kuturimbura baduhanagure ku butaka bwa Congo ariyo gakondo yacu mwizeye kubahangamura uyu munsi akazi kakozwe neza nkuko nabikubwiraga niyo mpamvu ahubwo abaturage bo muri Sake bahoze batangira MONUSCO iri guhunga bakayitangira bati musubire ku rugamba bayitera amabuye bagira bati wabonye ko no muri Kinshasa ejo batwitse amamodoka yabo ndetse si aya MONUSCO gusa batwitse n'ibintu bya za ambasade bateye kuri ambasade y'Abanyamerika ambasade y'Abafaransa ambasade y'Abongereza n'uyu munsi wa none baracyakomeza ibyo bikorwa ariko ni ibintu Tshisekedi aba yabohereje yuko umwaka ushize Tshisekedi yigeze kohereza urubyiruko rw'abakongomani rwa Kinshasa rujya i Bujumbura ngo bajye kwiga imikorere y'imbonerakure ngo rero barabyize ibyo bintu nibyo bari gukora muri Kinshasa uyu munsi nigeze kubona ahubwo bana baha n'imihoro imitanga kugira bakagenda mu mabarabara ya Kinshasa ubu rero noneho byavuye kubirabura byageze no kuri abo bazungu bahagarariye za ambasade zabo yego nk'uko ubivuze abo bari Kinshasa ngo barashinjwa kuba ngo ibyo bihugu bitandukanye bikomeye ku isi birashinjwa ngo kuba ngo byaba bishyigikira M23 nibyo koko hari ubufasha bwabo mwamubona ntabwo nta bufasha bwabo tukaba tubona urabona ibyo bahora bandika mu binyamakuru byabo ku maradiyo yabo ibyo icyo ahora avuga ntacyo nta n'ikintu na gito duhuriyeho nabo twebwe turarwanira uburenganzira bwacu muri Congo Congo bariya baba baje kwisahura igihugu gikize bariya bagashaka buhake baba bashaka kwisahura buri munsi babuza abakongomani kugira umutungo w'igihugu cyabo murabona MONUSCO kuba yihuje n'abanzi banyu bakomeye banazwiho bivume nk'uko babivuze bafite isura mbi ku burenganzira bwa muntu no mu miryango mpuzamahanga byaba bihishe inyuma iki ese byaba bihishe ko bashaka kuva hariya bavisha abatutsi nk'uko warubivuze bakoze umugambi wabo cyangwa byabihishe kugira ngo bashimishe Congo ibongere manda cyangwa iminsi nibyo byose barabifatanya ariko nk'uko nabwiye abandi banyamakuru ririya huriro ryabo rikorera mu kavuyo udashobora kumva yego nta buyobozi bumwe bafite nta komandi imwe bafite ntacyo uwo mufaransa niwe wari waje agerageza kugira ngo ahuze izo komandi zose ariko nyuma ye haje na Jean Pierre Bemba araza arongera arabivuruga urumva haje Jean Pierre Bemba azanye n'umukuru w'ingabo za Congo General Chiwewe baje bakurikiye uwo mufaransa nyine barongeye rero ako kavuyo akarongera kariyongera urabona ko ubungubu nta bantu ari babandi za wazalendo za FARDC intwaro z'intambara intwaro zikomeye
bakazibaka akaba ariho bazikoresha kandi aho batazi kuzikoresha urumva rero bari mu kavuyo katarabaho niyo mpamvu bari no guterana izo munisiko bagatera nabo bazungu bandi mbese bari mu kavuyo katarabaho Ubusanzwe kurasa abasirikare bambaye casque bleu ya Monisco ntango byemewe ariko bagiye kubagaba bari kubagabaho ibitero muri bo barase cyangwa muri bukoresha izindi tactique zituma nta musirikare wa Monisco hagwa bidushobokeye byo kutamugusha hasi ibyo byadufasha bidushobokeye ariko yego ariko advancinze ashaka kurasa nta kundi babigenza bawirwanaho yuko ari kurwana hamwe n'umucancuro wundi muzungu ntabwo wamenyereye kugatandukanya yaba umucancuro uriya w'umuzungu wakuye mu Rusiya cyangwa w'umurumani ngo umenye cyangwa niba ari umuzungu wa Monisco ntabwo abatandukanye ubwo rero rimufashe byaba ari impanuka ariko ntabyo twebwe tukaba tugamije yuko turwana kinyamwuga turwana dukuri twubahiriza amategeko mpuzamahanga agenga urugamba Uyu munsi umuntu uri mu modoka ifite idarapo rya Monisco wambaye casque bleu yaba ari umuwazalendo cyangwa umu FDLR wiyambitse iyo myenda niyegera ibirindiro byanyu biragenda gute ubwo nibyo nkubwira aje ashaka kuturasa natwe turamurasa yego aje ashaka kuturasa natwe turamurasa ariko ntabwo turi bumubanze ntabwo turi mu banze turabanza dutekinge uzi ko uko dukora umusirikare kugera ku birindiro baba bakiye ku basirikare bacu benshi tuba dufite uburinzi ku rugero rwinshi ahagera amaze nk'ikirometero kimwe abasirikare bacu bamureba kandi batubwira niba communicatinga n'abandi bati kanaka na runaka umeze utya umeze utya araje rero ubutasi bwacu buba bukomeye tuba twabimenye byose yego umuntu ari kwibaza ati ese biragenda bite aba Monisco bari mu bice mu kontorora mwarimu banye mu mahoro ko ubu babaye abanzi banyu biragenda gute oya ni isaha ya none barahari bafite baracyafite ibirindiro byabo muri kiwanja barahari muri rucuru hose barahari muri masizi za gicanga barahari za mwese barahari yego abo turi kumwe nabo abari muri eneo zacu tubanye neza turakorana nta kibazo abo turi buhangane ni bariya bagiye kwivanga n'izo nterahamwe nyine n'abarundi n'abasadeki nabo bacancuro nabo tubafata nk'abandi bacancuro nuko tukarwana nabo nkuko turwana n'abandi kandi uwo munsi wa none nkuko nakubwiye akazi kagenze neza twabatsimbuye twabirukanye amafoto n'amavideo ari gukwirakwira ari kugaragaza abasirikare ba FARDC imodoka z'intambara za FARDC ziriho ibibunda binini zikinze mu bamotari mu baturage mu mazu y'abaturage mu mazu asanzwe yaba amashuri amazu atandukanye y'ibikorwa bitandukanye by'abaturage cyangwa se amashuri amavuriro bikinze kuri ibyo byose barimo babarasaho urwo rugamba murarurwana gute kugira ngo bataza kubarega ibyaha by'intambara nubwo aribo babibanje cyangwa babibateze twishimiye ko mwabibonye nibyo duhora tuvuga buri munsi yuko ibikoresho bya gisirikare babihaye abantu batazi kubikoresha yego nawe urafata intwaro zimeze kuriya uburiya niba wazibonye ni abaturage bazikoresha ni abazalendo bazikoresha barimo kuzikoresha kuzirashisha FARDC ubundi igira ubwoba igahunga urugamba mbere y'abandi bose abazalendo rero irazibaka akaba ari itangira kuzikoresha hagati y'abaturage icyo gihe rero icyo dukora turagenda kuzicecekesha no kuzibambura nta kundi twabigenza yuko buriya ababashyize tayari babashyize abaturage mu kangaratete mu bibazo bikomeye ku buryo n'impanuka ziba bakarasa abaturage bakabica bakarasa amashuri bakarasa ibitaro yuko batazi gukoresha ziriya ntwaro muraha ubuhe butumwa cyangwa se muragira inama abaturage bari muri ibyo bice hari izo wazalendo hari Monisco hari FARDC irimo ibarasaho yikinze mu mazu no mu baturage abaturage bitware bate muri ibyo bikorwa muri aho hantu hari kubera intambara
icyo twabwira abaturage bari aho ngaho ni ukubahumuriza tubabwira ko turi gukora ibishoboka byose kugira ngo tubagereho tubakize ako kaga barimo kugira ngo tubagereho tuhagarure amahoro tuhagarure umutekano yego icyo tubabwira rero nibagume hamwe be gusohoka mu mazu yabo ngo bagende bakwira imihanda y'uko gihe bahura n'ibisasu bya bariya abantu barasa ngo abazalendo izo FDLR ni abantu bamennye amaraso banyuye amaraso badatinya kwica abantu baragenda babambura ibintu byabo utuntu twabo bafashe bari guhunga bakabibambura rero icyiza ni uko baguma iwabo twe turaje tubatabare turaje tugarure amahoro n'umutekano ku bakongomani na Kongo yose hari amakuru yaramutse avugwa ko mu bice mu gice cya Mweso ahitwa Nyanzare hari hazwi nk'ibirindiro bikomeye bya FDLR izo nterahamwe mwaba mwahirukanye abo banzi ese nibyo nibyo n'ukuri nyuma ya gato yuko niho hakurikira Gatsiro Gatsiro twayifashije ubundi ubu umwanzi yarari mu Nyanzare ariko yahunze abantu izasarambwe zenda kuzigeramo zayikandagiyemo ziri kugarura umutekano ubu ku mugoroba turabaha andi makuru tubabwira ko yose twarangije kuyigarura amahoro ku munsi w'ejo ndetse n'uyu munsi byavuzwe ko bongeye gutera ibisasu mu bice mu kontorora ubu mugiye gukora iki kugira ngo mwongere mu bicecekeshe byegere kure yanyu ubwo nta kundi umugambi ni wawundi twarabivuze ko hazajya haturuka ibisasu bihungabanya amahoro n'umutekano by'abaturage M23 ifatanyije na AFC Alliance Fleuve Congo igomba kugenda ikabicecekesha ikabizimya ikanabifata ikabyigarurira kugira ngo ikize benshi igarure icyiza bityo icyiza gitsindikire murakoze ku makuru meza muduhaye ndetse no ku butumwa muhaye abaturage murakoze cyane umucyo TV yego yego uwo yari umuvugizi wa M23 wa mu bya politike wungirije Barinda Oscar yatubwira uko intambara imeze yatubwira uko bari bubyifatemo ku bitero bitandukanye bagiri kugabwa bari kugabwaho n'imitwe itandukanye FDLR FARDC Wazalendo Abarundi ndetse na SADC irimo abasirikare ba Afurika y'Epfo abasirikare ba Malawi ndetse n'abasirikare ba Tanzania ubu hakaba hiyongeyeho noneho n'abasirikare bari mu butumwa bw'amahoro bugamije kugarura amahoro bwa MONUSCO aho biyemeje kurwanya M23 ku mugaragaro ndetse amafoto n'ibindi bikaba bikomeje kugaragara kuri furo y'urugamba bagaragaza ko bari kurwanya M23 mwumvise ko atangaje ko bitwaye neza mu masaha yashize mu rugamba rw'uyu munsi ko abo ba SADC nabo ba MONUSCO batangiye guhunga ndetse ubu bari guhangana n'intambara ikomeye y'abaturage babwira bati musubire ku rugamba murahunga mujya hehe ko niko bihagaze mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu makuru ajyanye n'intambara ndetse mwumvise ko bateganya gukoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo batabare abaturage cyane ko imbunda nyinshi zirasa kuri mu Ventura ziri mu baturage ziri mu bikorwa remezo bitandukanye bitemewe kuraswaho ariko ngo bari bukoreshe tekinike yabo ya gisirikare bakacecekesha izo mbunda kandi abaturage nabo ntibabe bahagwa ubwo amakuru turakomeza kuyabagezaho ndetse n'ubusesenguzi butandukanye ku muco wacu TV amakuru aturuka kuri Flow y'urugamba mu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko abivuze intambara ikubera hafi na Sake intambara ikubera za Kibumba ndetse n'intambara ikubera za Katsiu ari naho na za Kiroche ndetse na Nyanzare ubu yamaze gukurwamo ntibyoroshye rero urugamba ruracyakomeje ubwo turakomeza kubakurikira amakuru mwakoze guhitamo umuco wa TV Imana ikomeze ibarinde kandi ibahe umugisha